Zona pensionada. Radio mwe munsi turi kuwa kane tariki 9 z'ukwezi kwa 10 na 11 mwaka 2023 tukaba tugatse muri studio za radio mwe n'ubundi muri gahunda zacu nkuko bisanzwe twabwiye ko aya mezi twayahariye umutekano mu biyaga bigari cyane cyane aho tuta twinjira ku mirongo y'urugamba mu burasirazuba bwa Congo aho ziriya ngabo za RDF na M23 babahanganyemo n'ingabo za Congo arizo FARDC Musi wejo kwa gatatu akaba ari hazidutse imirwano ikomeye cyane kuri axe ya Masisi utumwe turavuga ubwo bariya bahungu ba M23 RDF bari bamanutse bavayo za kicanga bashaka kugira ngo bafate za kirori rwe babyerekana ko bari bafite gahunda zo kumanuka Masisi bari bafashe udusozi twinshi cyane aho bari bafashe muri cyo bari bafashe za Nyamitaba bafashe za Gicuba bafashe za Kabusa za Rushinga na muyu na mayange ahanga akaba ari ntambara ikomeye cyane ntambara zari zikomeye cyane kuvyo rwose abantu bavuze bati uyu munsi noneho RDF yaje ije rwose ibi ni ibiki birimo kuba ariko muri za tactique za Wazalendo bagiye bagivinga apo bera yuko bari babonye ko ari ingufu zirimo ziza kandi baba bafite communication icyo abantu batamenye ubwo RDF 23 bibwiraga ko Wazalendo barimo kubatinya no kubahunga ahubwo barimo bevakiwatere kugira ngo ibyishimo byabo bize kuhinduka mu marira
niko byaje kugenda rero kubera ko ibyishimo bya RDF 23 ntabwo byaje gutinda kubera ko nyuma yo kwigarurira ibyo bice byose za Nyamitaba za Gicwa za Kausa za Rushinga ndetse na Muyange aho hose mu gihe nk'icyo guhumbya bya byishimo bari barimo by'insinzi byahindutse muri kubera yuko Sikoyi yahise iza ikakubita amabombarduma ahantu hatandukanye cyane ku buryo yabatatanyije noneho n'abazalendo bagahita baprofita bakaza noneho muri atake aho bakubise bariya bagabo ba M23 ya RDF bayerekeza ahantu bita ikicanga ukabona ko mu by'ukuri rero insinzi bari babonye muri iki gitondo ntacyo byaje kuvamo ibibazo bikomeye cyane kubera ko Sikoyi 25 yaje igakora ibara yaje igakora ibara kubera yuko biriya misozi turimo turabwira ni imirambo gusa kubera ko habaye bomba zimaze ikomeye cyane kandi ntabwo ari muri iriya axe ikirori rube kicanga gusa kubera yuko no kuri axe ya Kibumba naho habaye visit Sikoyi naho yakubise cyane ubwo RDF M23 bashaka kugira ngo baprogresse ku butaka bashaka kugira ngo reko basunike ibirindiro bya FARDC biri ikibumba buri muri baza rero byose ni ibiki birimo kuba si bimeze gute ibi byose bimwe bigaragaza ko mu by'ukuri umuntu bita Paul Kagame arimo gushaka gupushinga cyangwa gusunika ku ngufu kubera ko nyuma y'uko wavuganye na Blinken numvise ko yavuganye n'umuntu bita uyu sekretari wa ONI kandi bose barimo kumubwira nta kintu kugira ngo Kagame vanamo ingabo zawe amazi atararenga inkombe ariko bagumya kumubwira ibyo ngibyo nimwe mubona ko barimo kurushaho kugenda noneho bakomeza cyangwa barushaho kwataka ariko ibi byose ukabona ko harimo no kwiyahura kubera yuko nk'uko nabuze mbibona urabona ko igihe cyose haramutse bavuga ngo RDF 23 bafashe udusozi bafashe udusozi bazalendo burya baba bavuye mu birindiro bakoze ibyo twakwita nka repri tactique cyangwa se ibyo twakwita gusubira inyuma ariko hari izindi mpamvu kubera ko igihe cyose wazalendo bataye nibo bari bafite uhita ubona ko ikintu bita Sikoyi ziza rwose zigatwika ubwo rero abandi baba basigaye barimo bavuga babyina insinzi ngo bahafashe bagize gute nabibonaga bisirikira ku mashusho media ariko ntabwo bari bazi ikibategereje aka kanya turimo tuvugana ku bantu bari kuri terre batubwiye ko iriya axe kiroriwe kicanga Sikoyi yakoze ishyano mu by'ukuri abana b'abanyarwanda bahatikiriye ari benshi kandi koko n'abashoboye kurokoka izo bombardoma cyangwa izo frappe za Sikoyi batabanyitse bose batabanyika bazamuka berekeza iyo za kiroriwe ibi byose ukabona ko cyane cyane muri za Nturo na Burungu ni ibintu turimo kugenda dukurikirana mu by'ukuri hariho tugaruka tukavuga tuti bari abagabo ba Kigali barimo bariyakura sinzi icyo bagamije mu by'ukuri kubera kuri murabona yuko fata abana ba rubanda ukabashyira ku misozi hariya warangiza ngo bagiye kugura na Sikoyi mu by'ukuri ibi byose bimwe biragaragara yuko ari ukugumya kwicisha abana ba rubanda kubera ko kakanya imisozi ya Masisi ndetse na Kibumba ku munsi wa gatatu n'umunsi wa mbere n'uwa kabiri hari habaye bombarduma ku munsi wa gatatu ariko ubona noneho habaye bombarduma ziteye ubwoba cyane ku buryo dega RDF 23 bagize ni dega ikomeye cyane kubera yuko cyane cyane kuri ya axe kirubije ubu kicanga bakubititse cyane ku buryo abazalendo bongeye kwisubiza ibi bice bya Nyamitaba Gicwa Kausa Rushinga na Muyange kubera nyuma y'iyo frappe aba M23 RDF bakwirimishwa barabashoboye kurokoka icyo gite ibyo bitero by'indege kubera ko indege yakoze amaturu arenze atatu ibi byose akaba ari ibintu abantu bagumye kuvuga bati intambara zirakomeye cyane kandi muri Kibumba ni uko nguko bari bashatse gupushinga n'ubundi ariko n'ubundi ntacyo bagezeho kuko frappe za Sikoyi zagiye zibakoma mu nkokora bigaragara ko iriya Sikoyi ifite ikintu bita itumanaho
Twaje kuganiriza bamwe mu batekinisiye mu by'urugamba batubwira ko ngo hari drone ziri en permanence muri biriya bice, ku buryo drone zo ziba ziri hejuru cyane zigafata amakuru ziyatransmeta aho agomba kugera agaruka ku bapilote ba Sikoyi, ku buryo ziriya Sikoyi ngo ntabwo zijya zihusha. Bimwe mwavuze mwumva i Kigali ejo bavuga ngo Sikoyi ngo irimo irakubita ibisasu ngo inyuma y'amazu, biriya ntibababeshye, Sikoyi zirabatabataba kuko ziriya Sikoyi zifite ikintu twakwita precision, iri satellite ifite GPS, ni ukuvuga ngo iri ziriya drone, hari drone de surveillance zifatira amakuru ku gihe, kuko amakuru twari dufite ni uko nka frappe zababaye hariya muri parike ya Virunga, bari baraye bamenye ahantu satellite ziriya drone zari zamenye ahantu hari abasirikare benshi ba RDF aho bari bari, ikaba yatanze amakuru nko mu gihe cyo guhungira rwose yari ibageza hejuru irimo bameshamo amabombe. Irimo biragaragara cyane ko RDF irimo iragira pete nyinshi cyane mu gihe gitoya, urumva nk'imisozi bari bafashe muri Kirurirwe hariya Axe Kirurirwe, urumva nk'imisozi ibice byose bari bafashe bavuyemo nko mu buryo bwo guhumbya bw'ubufindo kubera frappe za Sikoyi makumyabiri na gatanu zari zibajahaje, ku buryo byaje gutuma noneho bazalendo bagaruka noneho muri contre-attaque, kandi mu gihe kuko basanze abo bariya ba RDF makumyabiri na gatatu bamaze gushegeshwa, noneho abasigaye bashushubikanywa n'abazalendo. Ibyo twari birimo tureba tuvuga tuti banyarwanda, abana b'abanyarwanda barimo barapfira hariya kandi abandi baracecetse barimo bararebera, noneho tuvuga tuti ibi byose bizarangira hehe? Ariko ukabona ko Kigali wagira ngo ntacyabaye, ariko amakuru twakomeje kubona ni uko frappe z'uno munsi Sikoyi uno munsi yishe abasirikare benshi ba RDF, kandi harimo n'aba ofisiye bakuru, ama ofisiye batari bake, cyane cyane muri bariya bakubitiwe muri parike ya Virunga. Amakuru dufite ni uko harimo n'aba ofisiye bakuru, kuko cyari ikigurupe kiri ahantu muri ririya shyamba ry'ibirunga rya Virunga, ubwo ziriya drone zashoboraga kubarepera aho baherereye zigatransmeta amakuru mu kanya ko guhumbya Sikoyi, ikaba yahatungutse ibateramo amabombe menshi cyane. Kandi byo turimo tureba tuvuga tuti se ko umugabo arimo kumubwira ngo avanemo ingabo ze, twabonye ko Blinken yasabye Kagame ko kuvana ingabo ze ku mupaka, avana ingabo ze muri Congo, twabonye na ziriya ngabo n'umuntu bita Guterres wa UN nawe nta kindi baganiriye, ngo kagomba guhagarika ziriya ntambara ziba barimo gukora. Aka kanya tukaba tubona yuko mu by'ukuri iyi bintu bikomeje gukomera kandi birimo guhindura isura, ariko ibyo tukaba tubona ko harimo ikintu cy'ubwiyahuzi, sinzi ikirimo kubibatera. Twamaye kubabwira tuti izi ntambara barimo bakinisha FARDC irimo iragaragaza imbaraga zikomeye cyane, kuko ibyo turimo tubona ntabwo ibintu biremereye twari twabona bakoresha dukurikije ibikoresho FARDC yaguze yibitse yagize gute, ntabwo bari batangira gukoresha imbaraga zabo, uretse ko rimwe na rimwe iyo babonye ko RDF makumyabiri na gatatu basa n'abasumbirije amapozisiyo ya FARDC cyangwa se wazalendo, aribwo tujya kubona tukabona ziriya Sikoyi ziraje. Ni iki cyumweru gishize cyose rero ni iki cyatangiye, mukamubona ko Sikoyi zikomeje kuza guca intege rwose, gukubita bari abagabo ba RDF makumyabiri na gatatu. Mu by'ukuri tuba abana barimo barazira iki? Bari abagabo b'abagore ba rubanda mu Rwanda barazira iki? Bahoze bambwira ko rwose harimo abana bari barimo baba ofisiye bari bamaze iminsi barongoye mu minsi ishize rwose, nk'amezi abiri yarashize, ubwo bose ukibaza uti abana b'abakobwa barimo gupfakara nta mu mwaka bari bamarana n'abagabo babo. Ibyo byose turimo kuvuga tuti abo bose barimo kujya kurwana ku nyungu za Paul Kagame kugira ngo ashobore kugeza ba imperialiste mu birombe bya Kohta hariya muri Rubaya, ariko muzalendo nawe hariya akaba avuga ati ntabwo bizakunda, mufayidisi nawe akaba ati ntabwo bizakunda, tuzarwana nibishaka biza Vietnam. Intambara nk'uko turimo kubibona uko igenda itinda niko irimo kugenda saba ikiguzi Paul Kagame na DF iwe, kandi si n'ikiguzi gusa cy'amafaranga ndetse na vie humaine n'abantu barimo bagenda bapfa, kuko abasirikare bahora batwikwa na ziriya Sikoyi mu by'ukuri ntabwo apfa biyongeraho. Ibi ni ibibazo turimo kwibaza tuti abana ba rubanda barimo barazira iki ko turimo kubona, kuko bizagenda kose nuko bizarangira kose twese twaribonaga kandi twaribabwiye, ariko ubona ko bari muri faze y'ubwiyahuzi mu by'ukuri, nko kuvuga ngo
tuzapfe turimo turwana ariko ibyo tukabivuga kuvuga ngo Kagame n'abari bategetsi bafatanyije n'ibigwari nk'uko yabivuzeho cyo kuba ati u Rwanda ko nasanze ko nzarusiga nta bundi buryo azabikoramo kugira ngo rusige nk'uko yarusanze uretse kuba yarusiga mu ntambara n'akajagari nk'aka ngaka ibyo twemo no kuvuga tuti rero ibi bintu turimo tubona ko Kagame asa n'ushaka intambara yeruye akomejemo ibi bintu ariko iyi ntambara yeruye tukaba twibaza tuti ko utangiza intambara utamenye uko uzayirangiza reba nk'ubu yatangije intambara azi ko ari igihe gitoya azakanga Felix agahita amwemerera ibyo amusaba ariko umuntu bita Felix akaba yaramubereye ibamba akamubwira ati ntabwo bizakunda umwaka n'igice ugiye gushira ariko ibi byose ukabona ko na ya Kongo yatekerezaga kirya gihe yarangije guhinduka aho atigize mu mibare n'agashushanyo yarafashe Lazarendo ntibari barimo ariho navuga ngo kabarebe narumbwira nti kabarebe yagomba kumwirukana mbere y'igihe nkamugira inama kuko inama nayo kumugira nta n'indi it was very simple kumubwira ngo Congo kirabirarura ntabwo ari cya gihe cyawe na bakabira kuko Congo yabonye muri de Congo yabonye mu patriot Congo yabonye mu panafricanist Congo yabonye mu leader ngo yibeshye ko ari umusivile azamukangisha intambara ariko abona ko intambara za Paul Kagame arizo ahubwo zubatse igisirikare cya Congo ntabwo abantu bizaba bitekereza n'aba bamatibugu bari inyuma na Kagame mu gushaka kugira ngo basambaguze Congo mu mibare bari barakoze Lazarendo ntabwo bari barimo ariko ari barimo kubona ko byose birimo kugenda Lazarendo baje guhindura ubwoko bw'intambara Kagame yari arwana muri Congo yari azi ko nk'abasirikare ba FARDC azajya agenda bamwe bamwe abaha amafaranga agira gute yaka ibyo ntabwo bigikunda kubera ko Lazarendo yacanye ku maso ayo mpamvu nago se nkababwira ngo Congo yagarutse muri so iri yaje muri su forme ya Vietnam wavuga ko Congo ya Vietnam ya kabiri ntabwo yaba yibeshye kubera yuko meme terminology barimo gukoresha kwereka abaturage ukanababwira ko bagomba gukunda igihugu bagomba kurwanira igihugu ko nta muvantara ugomba kuza kugitwara cyangwa kugisenya cyangwa kugicamo ibice ibi ngiyo akaba arimo kubona ko mu by'ukuri abakongomani bakangutse bose bagakangukira rimwe bakabona ko bagomba gutanga ubuzima kugira ngo babuze iriya nkubiri cyangwa uriya muriri wa Paul Kagame yari azi ko azaza agakanga abakongomani n'amasasu menshi cyane kuko ukabona ko abakongomani bashinze trepied za mitrayeze ku butaka rwose bashyiraho na konkreti ukaba urimo kubona ko rero mu by'ukuri Lazarendo bahaye akazi gakomeye cyane Paul Kagame ku buryo no kuzibukira atarimo kubyumva ariko ibyo byose akaba ari ugumya kwicisha abana ba Rwanda aho tuvuga tuti izi ntambara za Paul Kagame n'abanyarwanda bacecetse ibyo byose aricyo akarere cyangwa amateka azavuga kandi turimo tuvuga Sadeke irimo irazamuka turimo tuvuga tansiyo y'u Rwanda n'u Burundi nayo irimo bifu iracyahari ntabwo Burundi bibagiwe ko Kagame yaragiye guhindura yaragiye gukora kudeta i Burundi mu gihe cya Nkurunziza 2015 ibyo byose birahari kubera ko abahunze bose muri bariya abapucisiti barimo baniyumbare bose bahungiye mu Rwanda aho Kagame yagiye kubashingira umutwe w'abareberi wa Red Tabara nubwo ntacyo cyo bashoboye kugeraho kuko inshuro nyinshi bagiye batera Kagame yabahaye n'abasirikare bagiye bagera i Burundi bakabivuna ibyo byose kandi turimo kubibona ko rero murumva ko mu by'ukuri u Burundi na Congo barafatanyije mu buryo bwa gisirikare kandi basinye amasezerano ko uteye igihugu kimwe uteye ikindi uyu munsi banone abanyarwanda bagomba kumenya ko Kagame ateye u Burundi abateye Congo ateye Congo abateye u Burundi abirirwa bibaza ngo ingabo z'u Burundi ngo zirahanaha naha ni ukwirengagiza nkana kubera yuko basinye amasezerano yo gutabarana ko umwe iyatewe ubuteye bose ntabwo byaba bitangaje kwabona rero abasirikare ba Congo bari i Burundi cyangwa b'i Burundi bari muri Congo bitewe n'ubwoko bw'abasirikare bashaka bashobora kuba bakeneye abatekinisiye muri ibi bakeneye abakomando muri ibi bashobora kuba bakeneye abamarine cyangwa bakeneye abakomando mu kubashisha ibi n'ibi bakeneye abapilote muri ibi bashobora gukenera n'ikibuga kikaba cyakoreshwa ariyo mpamvu mvuga ngo izi ntambara za Kagame ashaka kuzinjiramo ashobora kuzibaza hariya muri Rubavu bakazamwinjirana i Bugesera niyo mpamvu mubona agumya kwishyiramo abarundi izi propaganda za Kigali mugumya mwumva amacene Kigali avuga abarundi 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 barabizi neza amasezerano Burundi bufitanye na Congo ko igihugu kimwe giteye gitabara ikindi uriteye Congo uteye Burundi niyo mpamvu ubona abarundi barimo hariya ibyo byose kabyo tuvuga ngo rero
Ubutaka bw'Uburundi bushobora gukoreshwa na Kongo igihe icyo ari cyo cyose, nk'uko Kongo n'Uburundi nabo bashobora gukoresha ubutaka bwa Kongo. Ayo ni amasezerano bagiranye. Ahangaha rero niyo mpamvu babona Kigali, iriya mizindaro ya Kigali za vuvuzera zirirwa zishyira mu majwi Abarundi, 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 nta kindi babikorera. Ni uko bazi ko umunsi nyirizina w'ibitero, niba Kagame yakomeje kwinangira, ibitero bishobora kuzaturuka ahantu hose badatekereza, ariko barahatekereza kuko ibibazo kuzatekereza ntabwo babishyira mu Burundi. Ariko rezo ntabwo tugomba kubwira Abanyarwanda rero ngo Abanyarwanda, nubwo mucecetse ibintu birakomeye, nubwo mucecetse ibintu ntabwo bizoroha. Kamwe yabeshye ngo abahungu banyu bakora umuti, ariko si ko irimo iraza amasaha abiri atatu ikabarara, ariko ugasanga imisozi n'imirambo. Ejo hashize kuwa gatatu kuri Axe Kiroriwe Kicanga, iriya misozi yose bari bafashe, Kigali bari mu ntsinzi, ariko nko mu gihe cyo guhumbya siko yaraje, bya byishimo byose ibihindura amarira, irakubita irashwanyaguza, abazalendo baza guteka ingova bakubita ayo 23 itabanyika izamuka yerekeza za Kicanga. Ibyo tukabona ko mu by'ukuri izi ntambara zirimo kugenda zihindura isura, aho bashatse kwijajara siko ihitiza igahita itanga ramforo, noneho ugasanga ibintu bisa bihinduka ku kanya rwose, umukino ugahita uhinduka. Kaba ngo tuba twavuga rero ngo Banyarwanda, Banyarwanda kazi, mukomeze kubitekerezaho. Ndaho na kuvuga ngo igihugu cyacu cyagize ibyago, tugira abajenerali mirongo itanu na bangahe ariko abanyabwoba, tukagira abakoloneli ntazi umubare w'abanyabwoba, majoro ntazi umubare w'abanyabwoba, tukagira abadepite bahembwa imisoro ya rubanda b'ibiragi, tukagira abasenateri bahembwa imisoro ya rubanda b'ibiragi. Akaba bose nongere mvuge ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza. Nyuma y'ibi byose Kagame na FPR n'abo bose basingiza cyangwa bashyigikira izi polisi z'intambara, izi polisi z'ubushotoranyi, bazagirana ikibazo n'Abanyarwanda, kuko aba bana ba rubanda barimo kugwa hariya, inkeka ko hari aho bizagera barayohereza bakazavuga bati ibi nacyo mu rutujyane, kandi ibi ngibi ntabwo ndagura, ariko icyo nzi cyo muzabibona. Ntabwo abana bazagumya kujya gupfira hariya na za sikoyi, kuko ibi bintu byabaye nk'ibi by'umweru iminsi yose 10 ishize, bagenda bagafata ahantu nibyo, ariko sikoyi yaziga kukumba, abasigaye bazarendo bakaza kubasunika. Ibyo bikaba byo turimo tubona ko ari ibintu bikomeye cyane. Rero Abanyarwanda, Abanyarwanda kazi, mukomeze mukurikire, tuzajya tubagezaho amakuru uko bimeze, cyane cyane ko tuba tubizi ko Kigali bo baba bamisiridinge kugira ngo mutamenye amakuru atambuka, ariko nk'uko bisanzwe kuri Radio y'Ubumwe twiyemeje ko tuzajya tubagezaho amakuru atariho ivumbi kandi ahagaze ashingiye kuri buri munsi. Rero nzajya ndangiza mvuga ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR n'abambari bayo dufitanye urubanza. Murakoze rero, mwa kumwe nanjye Francois Mutuyimungu ku buyobozi bwa Radio Umwe na Butaha.